munsi inshuti za Bwenge TV insanganyamatsiko y'ikiganiro cyacu ni ibiganiro hagati y'abakongomani biteganywa kuba mu minsi iri imbere nk'uko bigaragazwa mu makuru acicikana mu buyobozi bukuru bw'igihugu cya Kongo Kinshasa. Ibiganiro hagati y'abakongomani mu gifaransa byitwa dialogue intercongolais byakunzwe kuvugwaho kimwe nk'igisubizo mu kibazo kiri muri Kongo ya Kinshasa, ariko kandi abayoboye igihugu cya Kongo Kinshasa ntibabivugaho rumwe, nubwo abandi barebera ibibazo icyo gihugu kirimo muri iyi minsi bo babonaga ko nta mpamvu yindi yatuma igisubizo gituruka hanze y'igihugu kandi ikibazo gifite umuzi mu gihugu ubwacyo. Nyuma y'ingendo zitandukanye zagiye zigaragara mu minsi ishize, aho ngaho turavuga ingendo za nyakubahwa perezida wa Repubulika ya Kongo Kinshasa Félix Antoine Tshisekedi yakoreye muri Angola, aho yagiye kureba nyakubahwa perezida wa Angola Lourenço kugira ngo amufashe uburyo bwo kuba yagira umusanzu we wa kabiri wo gutanga ku byerekeranye n'ikemurwa ry'ikibazo kiri muri Est ya Kongo, mu burasirazuba bwa Kongo. Havuzwe yuko hari inzira yabonetse, ibyo ni perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Kinshasa wabyivugiye ku giti cye, yavuze ko habonetse igisubizo kiganisha ku mahoro cyatanzwe na Lourenço, ariko ntiyagisobanura neza. Ibyo yavuze ku itariki ya 4. Ku itariki ya 8 nabwo arongera asubira muri Angola, nabwo asohoka asobanura ko mu by'ukuri yahawe igitekerezo cyiza kandi kizashyirwa hanze mu minsi iri imbere. Nyuma yaho umuvugizi w'ubuyobozi bwa Kongo Kinshasa, ubutegetsi bwa Kongo Kinshasa, Patrick Muyaya, yahuye n'abanyamakuru maze baramubaza bati se ko twumvise havugwa yuko hari ibiganiro hagati y'abakongomani ubivugaho iki? Icyo gihe rero Patrick Muyaya yarababwiye ati mwitonde. Il s'est dit dans les différents bureaux entre guillemets non autrement identifiés que vous avez parlé du dialogue inclusif à Luanda. Bon, écoutez, lorsque nous attirons votre attention de manière régulière sur la propagation de fake news et de la désinformation qu'on appelle poison rwandais, vous avez là un bel exemple. D'abord, ce qu'il faut savoir, c'est que le président de la République a déjà donné son accord. Yarabajijwe ati nyakubahwa ministre ko turi kumva bavuga yuko ngo hashobora kuba ngo mu nama mwagiyemo mwaravuze ku byerekeranye n'ibiganiro hagati y'abakongomani. Ministre ahita yihuta aramusubiza ati rwose ati nagira ngo mbibutse ati iyo tuvuga ibyerekeranye n'ibihuha ndetse n'inkuru zivugwa na Kigali twe dukwita uburozi nyarwanda, ati ni nk'ibyo ngibyo tuba turi kuvuga. Ati icyambere nagira ngo mbabwire nuko ibiganiro by'abakongomani hagati yabo byamaze kwemerwa. Sinon, on ne disposerait pas aujourd'hui d'une feuille de route. Nous avons une feuille de route qui a été conjointement établie par les équipes SSC-Senko avec les équipes des églises portées par l'évêque Ejiba Mapia, et ils ont eu l'occasion de travailler avec le cabinet du président de la République. Il existe une feuille de route. Mais ati ibyo ndagira ngo mbabwire yuko hari na gahunda igororotse yizwe, hari gahunda yizwe yigwa n'amakipe ya Senko, ubwo ni kiliziya n'abagize kiliziya Katolika, ati n'abaprotestani bayobowe na Jibian Pia, ati kandi ibyo biganiro byari bifatanyijwemo na biro ya perezida wa Repubulika, ati byasoje rero bibonye gahunda bishyizeho gahunda yizubahirizwa. Que par la suite, il y a une question de séquençage. Parce que qu'on ne nous trompe pas, peut-être que vous pouvez avoir la réponse à la question. Est-ce que si le dialogue se tient aujourd'hui, nous sommes jeudi, est-ce que demain, vendredi, le Rwanda arrête ses actions hostiles qui durent? Ati kuba iyo gahunda yarashyizweho, ati ahubwo ikibazo kiba gisigaye cyasigaye kigwa ni ukumenya uburyo ibyo bintu bizakurikirana n'ingaruka bizagira. Ese ubu ngubu
bivuga ko uyu munsi ku wa kane, byavugwaga ari ku wa kane, turamutse twemeye ko habaye dialogue intercongolais, u Rwanda rwahita ruhagarika kutugabaho ibitero pour 30 ans dans notre pays. Parce que puisqu'on parle de dialogue, on peut considérer que Washington, c'est aussi un dialogue avec un médiateur américain. Vous avez vu la réalité qui a suivi sur le terrain. À Doha, c'est aussi un dialogue avec le médiateur qatari. Vous voyez ce qui se passe sur le terrain. ati kandi nubwo turi kuvuga iby'ibiganiro, ati nta ibiganiro bitabaye, ati none si Washington ntihabayeho ibiganiro, umuhuza ari Amerika, ati muri Doha se ho ntabwo byari ibiganiro, umuhuza ari Qatar. Mais alors, est-ce que si nous nous réunissons dans le cadre de ces dialogues, est-ce que la réalité sur le terrain changera le lendemain? C'est une question. Ati ese niba mu by'ukuri duhuriye muri ibyo biganiro, ko mwe muvuga ibyo biganiro, ati ese duhuriye muri ibyo biganiro, ibiri kubera ko ibitero biri kugabwa kuri Kongo Kinshasa bizahinduka, ati ibibazo biri kubera ku rugamba byo bizahinduka. Je dois rappeler ici que l'origine de la crise est sécuritaire. La crise que nous connaissons, c'est une crise qui est due à l'agression rwandaise. Ati ndagira ngo mbibutse yuko ikibazo dufite nta kindi kibazo dufite usibye cy'umutekano. Dufite ikibazo cy'umutekano gikuturuka ku kuba u Rwanda rwarateye Congo. Nous n'avons pas de crise politique en République démocratique du Congo. Nta kibazo dufite kijyanye n'ubuyobozi. Ubuyobozi bukora neza rwose, nta kibazo dufitanye n'ubuyobozi. Encore moins de crise de légitimité parce que le président a été... Nta nubwo dufite ikibazo cyo kwemerwa k'ubutegetsi kubera ko Perezida wa Repubulika yatowe ku buryo budasanzwe. Ati yatorewe n'amajwi 73, ati ni ibintu bitari binasanzwe, ati ku buryo bukomeye. Élu à 73%. C'était un plébiscite. Et donc, il faut que cela soit bien clair. Et je vais terminer sur ce sujet en disant, comme j'aime à le dire, aller au dialogue, en Afrique, ça signifie laver les linges sales en famille. Si je peux... Ati kandi ndagira ngo nsoze ibyo kuri icyo kibazo mbabwira yuko muri Afrika, ati iyo tuvuze kujya mu biganiro bisobanura ati no kujya gusasa inzobe. Ati byo mu bita mu Gifaransa laver les linges sales ni nko kumesa imyenda yanduye. Ati kandi iyo ugiye kumesa imyenda yanduye ugomba kwigaragaza. Permettre la formule. Mais les linges sales, on les sort. Et donc nous irons dans un dialogue entre Congolais. Mais avant d'y arriver, nous tous, nous savons plus ou moins c'est quoi le problème. Mais vous allez observer avec moi qu'il y a certains qui réclament à corps et à cri ces dialogues, qui ne sont pas en mesure de nommer le mal qui est connu. Le mal qui est reconnu mondialement, parce qu'il y a encore le rapport du groupe d'experts qui venait de sortir, qui détaille de la manière dont l'armée rwandaise, vous avez suivi ce qu'on avait dit l'ambassadeur américain aux Nations Unies, opère. Alors dites-moi, parce que nous voulons être patriotiquement congolais. Est-ce que vous pouvez être patriotiquement congolais et ne pas être en mesure de dénoncer le mal? Ati nubwo rero turi kuvuga iby'ibiganiro, ati mumenye nkuko tujya twumva mu minsi ishize abantu benshi birirwa basakuza hano na hariya bavuga ko bakeneye ibiganiro hagati y'abakongomani, atariko ntabwo wasobanura ukuntu umuntu ashobora kuba yifuza ibiganiro ariko adashobora kuba yashyira ku karubanda ngo atinyuka ngo avuga ati dore uwaduteye n'u Rwanda. Ati ni ibintu bizwi, ati ikibi tuzi muri Kongo n'u Rwanda rwateye Kongo Kinshasa. Ati ibyo biravugwa na raporo za Nations Unies, raporo z'umuryango w'abibumbye zarabigaragaje, Amerika ubwayo irabigaragaza. Rero kuba muri Kongo Kinshasa nta muntu utinyuka kuvuga yuko izo raporo zifite ukuri kugira ngo agaragaze izuba riva yuko u Rwanda rero rwateye Kongo, arangiza agasaba ibiganiro hagati y'abakongomani, ni ibintu bitangaje. Parce qu'on n'a pas besoin d'abord d'aller au dialogue pour reconnaître le mal qui se passe sur le terrain. Vous voyez tous les drames. En quelques jours, 10 000 personnes décédées à Goma. Vous venez de Goma. Vous aviez vécu ces horreurs. Je vous ai parlé d'Uvira. Je vous ai parlé de Rutshuru. Je peux encore vous donner des tas d'exemples.
Mais tous les Congolais qui sont épris de paix, qui sont rattachés et qui pensent que nous devons aller à ces dialogues, qui, je le rappelle, doit se tenir ou se tiendra à Kinshasa, faut pas. ati ntabwo kugira ngo haboneke ibiganiro bisaba ikindi kintu kigoye, ati kandi kugira ngo umuntu amenye yuko agomba kugaragaza ikibi, ati ntabwo bisaba ikindi kintu gikomeye. Ati ese abantu barenga 10,000 bapfuye mu bice biyoborwa na AFC/M23, ati Uvira ntabwo mwabibonye, ati ibyo ngibyo birasaba iki kugira ngo umuntu ugaragaza ko afite ubushake bwo kujya mu biganiro hagati y'abakongomani abidenonse no kuvuga ngo abishyire ahagaragara abyamagane. Penser que nous allons nous déplacer dans un quelconque pays pour parler des questions qui nous concernent, si nous sommes, nous tous, Congolais et patriotiquement Congolais. Donc il est important, en parlant de patriotisme, que certains s'assument bien avant d'ailleurs qu'on arrive à cette échéance. Ati ndagira ngo mbabwire kandi ko ibyo biganiro uko byagenda kose bizabera Kinshasa, ati ibintu byo kuhaguruka ngo abantu bagiye gukorera ibiganiro handi ibyo ntago bizasubira. Ndagira ngo mbabwire ko yashaka kuvuga yuko bamwe bashobora kuzatinya kuzagera Kinshasa. Ati rero ati ni ngombwa ko mbere yuko ibyo biganiro biba abantu bamwe bagomba kwishyira ku murongo bakagaragaza aho bahagaze. Ce serait d'abord signe de solidarité, signe de respect pour nos morts qui sont utilisés aujourd'hui comme instrument de propagande par les fils qui imitent les pères. Ati kuvuga neza umwanzi w'igihugu ni icyubahiro gihabwa abapfuye, abantu bacu bapfuye. Ati nubwo abo bapfuye bari gukoreshwa n'ubutegetsi bwa AFC/M23 bigana u Rwanda rwababyaye, ashaka kuvuga yuko u Rwanda ari rwo rwabyaye AFC/M23 ikabikora nk'umuhungu warwo. Je pense que sur ces sujets, cela doit être bien clair. Atahonga ndifuza yuko ibyo bintu biba clair, ntibisobanuka neza, ntibizongere kubaho urujijo. Aho ngaho rero yasobanuye mu by'ukuri ntiyigeze ahakana ko ibiganiro hagati y'abakongomani bidahari, yabyemeje, ariko yagaragaje ko kujya mu biganiro by'abakongomani bisaba kubanza kwemeza neza yuko u Rwanda ari rwo rwateye Kongo. Bikavuga ko nta muntu n'umwe uzagira mu kiganiro hagati y'abakongomani atari ibindi. Bihita bivuga rero atahagaze muri uwo murongo. Bihita bigaragaza neza yuko ibiganiro intercongore n'ibiramuka binabaye AFC/M23 itazaba irimo. AFC/M23 ntabwo izaba irimo kubera ko ibyo byose iyo yitwa u Rwanda, kandi mu bantu batazaboneka muri ibyo biganiro abatemera yuko ari u Rwanda rwateye Kongo nabo ntibazabonekamo. Noneho n'u Rwanda rwateye Kongo, ndashaka kubishyira entre guillemets, u Rwanda ruvuga ko rwateye Kongo ntabwo rwaboneka rero i Kinshasa mu biganiro intercongore. Hano rero inshuti za Bwenge TV biradusaba kugira ngo tuganire ku byerekeranye n'inyungu. Ese ubundi mu by'ukuri AFC/M23 ikeneye kujya mu biganiro intercongore? Ku giti cyanjye ibiganiro intercongore ntabwo AFC/M23 ikeneye kubijyamo, kubera ko ifite ibiganiro byatangiye bya Doha bigomba kugera ku musozo, ndetse bigatanga amasezerano yumvikanyweho azigomba kuzubahirizwa igihe n'igihe kugira ngo gikemure ibibazo gishingiye mu mizi. Guhagarika Doha ni uburyo bwo gukwepa, ni uburyo bwo guca ruhinga nyuma kugira ngo ibyemezo byafatirwa i Doha bitazongera nabyo bikiyongera kuri Washington, bikaba umuzigo uremereye ku butegetsi bwa Kongo Kinshasa. Gusaba ibiganiro uyu munsi ukaba wifuza yuko hagomba kujyamo abavuga kimwe nawe, bisobanura yuko ibyemezo bizasohoka muri ibyo biganiro n'ubundi bizaza bihengamiye ku butegetsi buriho icyo gihe. AFC/M23 ntiyabyemera, ariko nanone n'abarwanya ubutegetsi nabo biswe les traîtres nabo ntibabyemera. Kiliziya Gatolika binyuze mu bahagarariye Kiliziya Gatolika bumvikanye nabo bagaragaza ko kwita bamwe mbere yuko ibyo biganiro biba bakabita abagambanyi les traîtres atari byo, ko ahubwo ubutegetsi bukora nabi ari bwo bagambanyi ku gihugu cya Kongo Kinshasa.
abaopoza bose babuze uburyo binjira mu byerekeranye n'ibiganiro byaberaga Washington ndetse n'ibyari biri kubera Doha, bifuza kunyura mu biganiro muri dialogue intercongore kugira ngo nabo bagire icyo bavuga, bagire icyo batangaza, cyangwa se nabo bagire umwanya babona bahabwa binyuze muri iyo dialogue intercongore. Ariko nabyo ntabwo byoroshye, kubera ko ikintu cya mbere bagomba kubanza kuvuga ni ukubivuga ku Rwanda ari rwo rwateye Kongo. Yewe ndetse muri iyi minsi ishize twumvise uwitwa Muzito, aho yahuye n'itangazamakuru rya France 24, ryamubaza riti ese uvuga iki kuri Kabila, akavuga ati Kabila rwose ntabwo ari umwanzi wa Kongo Kinshasa. Ubu amajwi menshi Kinshasa aravuga ko yakagombye kuvanwa icyizere ndetse agafatwa agafungwa. Twibaze ikindi kibazo cyerekeranye no kuba wenda AFC M23 iramutse yemeye kujya i Kinshasa, byamutwara iki ibiganiro bya Doha? Kujya Kinshasa byahindura, ni nko gushyira amazi mu mureso wa Doha, ndetse bimwe mu byemezo bishobora gufatirwa mu biganiro entre Congolais bishobora kubamo n'ibyatesha agaciro ibiganiro biri gukorerwa hanze y'igihugu, kuko ibyo byo byaba ari ibiganiro bigaragaza yuko bikorerwa mu gihugu kandi bikorwa n'abanyagihugu bafite intumbero yo gukemura ikibazo cyabo. Kandi ibyo ngibyo birazwi neza ko kuva abazajya muri ibyo biganiro bazaba batoranyijwe hashingiwe ku myumvire yabo, yumva uko ubutegetsi bwumva, n'ubundi n'ibizasohokamo ntabwo bizaba ari byo. Reka rero inshuti za Bwenge TV, iyo amagara ateyeho hejuru buri wese asamaye ashakisha aho agana, na Perezida Felix Antoine Tshisekedi ingenda akora uburyo bwo kugira ngo atabare ubutegetsi bwe uri mu kaga. AFC M23 nayo ngira ngo ni igihe cyo gusama ayayo magara. Reka dutege amaso ibizaba ejo, ngewe namwe tuzaba turi kumwe, tuzahura mu kindi kiganiro tuzaba twateganyije kuri ibyo ngibyo. Umunsi mwiza rero, ndabifurije umunsi mwiza, kandi ibiganiro hagati y'abakongomani biramutse bibaye, tubifurije ibiganiro byiza, kugira amahoro.